Yesu nashimwe, inshuti za Berwa TV. Nk'ibisanzwe turi kuri Berwa TV, turi kumwe na Mama Berwa. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kirisito, nizere ko muri amahoro. Natwe turi amahoro, turashima Imana y'amahoro yaturinze. Ni ukuri dushimye Imana ko iba yaturinze. Nta nkuru mbi twumvise mu matwi yacu, nta n'inkuru mbi twumvishe mu bacu. Imana nibishimirwe. Nta n'uwaciye mu gikari mu nshuti za Berwa TV ngo atubwire ko hari ikibazo yagize. Imana y'amahoro rero yumve ko tuyibishimiye, kandi naho bitameze neza mwihangane, mukomere. Ntabwo twayibaza ngo uragira ute, byose nibwo bumana bwayo. Imana ibyumve ko tuyishimye. None bishobora kwanga, ariko ejo bikemera, kuko niyo ifite urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Nk'ibisanzwe rero, reka nsuhuze inshuti zanjye. Ndasuhuza inshuti zanjye zose ziri mu Rwanda, ndasuhuza inshuti zanjye ziri i Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Malawi, Zanzibari, inshuti zanjye ziri Amerika, Canada, France, China, inshuti zanjye zose ziri Omani, Saudiya. Mu mpande enye z'igihugu hose hari inshuti za Berwa TV, kandi turabakunda n'Imana izabaha ijuru. Turabakunda tubikuye ku mutima. Ibihugu tutabashije kuvuga mwihangane, gusa si uko tubanze, turabakunda kandi turabizi ko muri inshuti zacu. Nk'ibisanzwe rero tuje mu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe na Mama Berwa. Reka tubanze twiragize Imana iba yaturinze. Mana, mu izina rya Yesu Kirisito, nyakubahwa Imana y'amahoro n'urukundo, Imana y'impuhwe n'imbabazi nyinshi, Imana igira neza, nyemerera amaraso yawe abanza tweza, dutunganye, adukureho umugayo. Yaba njyewe ugiye kuvuga ijambo ryawe n'abagiye kuryumva, amaraso yawe abanza tweza, dutunganye. Njyewe ugiye kurivuga ntaba ari njye, wururuke wivugire muri njye, kandi n'abagiye kuryumva baryumvire muri wowe. Mu izina rya Yesu Kirisito mbyambaje nizeye, amina. Reka dusome ijambo ry'Imana nk'ibisanzwe dusanga mu Maganya ya Yeremiya. Ni Amaganya ya Yeremiya 5 n'umurongo wa 20. Haravuga ngo: "Kuki watwibagiwe iteka kandi ukatureka igihe kirekire kireshya gityo? Utwigarurire Uwiteka, natwe tuzaba tukugarukiye. Tugarurire ibihe byacu bibe nk'ibya kera. Ariko waradutaye rwose, utugirira uburakari bwinshi." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yeremiya yari arimo kuvuga ngo utwigarurire, ngo kuki watwibagirwa iteka? Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremiya yarebaga Imana, yareba igihe bamaze mu bibazo, akabwira Imana ngo kuki watwibagirwa iteka? Ariko Yeremiya yabivugaga nk'umuntu. Ntekereza ko Imana itari yarabibagiwe, kuko Imana ikwibagiwe cyangwa Imana ikuretse, burya wahita uva mu mwuka. Ahubwo Imana yari irimo igira ite? Ibakosora, yari irimo ibakoregita, kuko hasi aravuga ngo ariko waradutaye rwose, utugirira uburakari bwinshi. Haleluya, haleluya. Bari baracumuye ku Mana, bari barakoze amakosa menshi ku Mana. Arangije Yeremiya arongera agarura agatima, arongera aragaruka, aravuga ngo kuki watwibagirwa iteka? Mbeno yari arimo yongera kwinginga Imana, arayibwira ngo rwose utubabariye, utubabariye ukatugarukira, natwe twaba tugarutse. Utubabariye ukatugarukaho, natwe twaba tugarutse, ntabwo twazongera gukora ibizira ukundi. Mbeno Imana yari ibaye ibirengagije, ariko ibazi, ibafite mu mugambi, kuko Imana iyo iza kubareka bari guhita bashiramo umwuka. Arangije asenga isengesho yinginga cyane mu maganya menshi, aravuga ngo kuki watwibagirwa iteka kandi ukatureka igihe kirekire kirekire? Aravuga ngo kuki watureka igihe kirekire? Birashoboka yuko uri kwitotomba, birashoboka yuko uri kwibwira ko Imana yakuretse. Ntabwo Imana yakuretse mama, ntabwo Imana yakuretse papa, ntabwo Imana yakuretse musore, ntabwo Imana yakuretse mukobwa. Yeremiya yari arimo atekereza uku, aravuga ngo kuki watureka? Ngo watwigarurira, watugarukira, natwe twaba tukugarukiye. Ngo rwose ngo ariko waradutaye rwose, utugirira uburakari bwinshi. Hari igihe umuntu. acumura, hari igihe umuntu akosa, hari igihe umuntu rwose ataba mu mwanya wo gusenga no kwizera Imana, hakabaho igihe umuntu ari mu bihe rwose bitari byiza, ariko arasenga cyane, yinginga Imana cyane, ahendahenda Imana cyane, asaba Imana cyane, arayibwira ngo: "Ni ukuri turakwinginze, turaguhendahenze, turagusabye cyane, tugarukire, tugarukire," ngo kandi nutugarukira ni ukuri tuzaba natwe tugarutse. Ngo watugiriye uburakari bwinshi. Birashoboka yuko uri mu kibazo runaka, birashoboka ko uri mu ntambara runaka, birashoboka ko umaze igihe kinini cyane ukibwira ko Imana yakuretse, birashoboka ko hari n'ibyo utekereza by'uko Imana yakuretse. Oya, Imana ni umubyeyi. Hareruya, hareruya. Ntekereza ko iyo bahama mu bizira, mu makosa bakoraga, Imana ikabareka ibi bihe byose, ikabareka ntibacyahe, ntabwo iri sengesho baba bararisenze. Aravuga ngo: "Kuki watwibagirwa? Kuki watwibagirwa?" Humura mama, ntabwo Imana ishobora kwibagirwa. Imana ntabwo ishobora gucyaha umuntu idakunda. Imana yaragira ngo bagaruke, bagaruke. Arangije asenga iri sengesho, aravuga ngo: "Tugarure, tugarukire," ngo "tubabare, utugire impuhwe," ngo twara meno. Mu yandi magambo, bari baracumuye, baragiye kure y'Imana, ariko Imana irababwira, Imana asengana isengesho umubabaro, asenga yinginga Imana ngo: "Watugarukira natwe twaba tugarutse." Muri aka kanya hari abantu tuba turimo kwaka amahirwe ya kabiri, hari abantu baba barimo guhendahenda Imana, kuko abantu benshi hari igihe duhura n'ibibazo twiteye, kuko Imana ari umubyeyi, Imana ari umubyeyi, Imana ni umubyeyi. Imana, umubyeyi ahana umwana akunda. Ntabwo wareka umwana wawe ngo umwihorere. Imana ijya iducishaho akanyafu, Imana ijya idukosora atari uko itwanze, tugasubira ku karago tukinginga Imana, tugasubira ku karago tugahendahenda Imana, tugasubira ku karago tugahendahenda Imana, Imana nayo ikatwumva, ikatugirira neza. Aramubwira ngo: "Tugarurire ibihe byacu," ngo "tugarurire ibihe bya kera." Birashoboka ko wanyazwe, birashoboka ko warangaye ukanyagwa impano yawe, birashoboka ko warangaye ukanyagwa inzozi, birashoboka ko warangaye ukanyagwa ijambo, birashoboka ko warangaye ukanyagwa impuguro, birashoboka ko warangaye ukanyagwa urukundo, birashoboka ko warangaye no mu butunzi bugaragara ukanyagwa. Ariko uyu Yeremiya arasenga cyane, aravuga ngo: "Kuki watwibagirwa iteka kandi ukatureka igihe kirekire kireshya gutya? Utwigarurire Uwiteka, natwe tuzaba tukugarukiye." Amina. Aravuga ngo: "Utwigarurire." Arahendahenda, arabizi ko mu bushobozi bwe Uwiteka ni ukuri abagiriye impuhwe akabigarurira byagenda neza. Nk'uko uri gusenga ukavuga ngo: "Mana, mbabarira ungarukeho, mbabarira wongere ungirire impuhwe, mbabarira wongere ungirire ibambe, mbabarira wongere unyiteho." Arasenga, binginga Imana, nk'uko natwe tugiye gusenga tukinginga Imana. Hari ibyacu twanyazwe, hari ibyacu Satani yatunyaze, hari uburyo twarangaye ntibyagenda neza, impano zacu ziragenda, amayerekwa yacu aragenda, ijambo riragenda, ubutunzi buragenda. Urabizi ko wanyazwe, urabizi ko wanyazwe, urabizi ko hari ibyo wanyazwe, ariko nkuzaniye ijambo, nkuzaniye iri sengesho rivuga ngo: "Ariko watwibagirwa ukageza he?" Imana ni umubyeyi. Nk'uyu Yeremiya aricara ahendahenda, kandi Imana irabumvira, bumvira, yumva kuniha kwabo, yumva gutakamba kwabo, yumva guhendahenda kwabo, yumva guca bugufi kwabo, kuko bari bemeye intege nkeya zabo, bari bemeye intege nkeya zabo. Nta mubyeyi uta umwana, ahubwo aramukosora. Amina. Nta mubyeyi uta umwana, ahubwo aramukosora. Aravuga ngo: "Twigarurire, ni ukuri natwe twaba tugarutse." Uravuga ngo: "Ungaruriye ibihe byanjye sinasubira inyuma." Ukavuga ngo: "Ungaruriye ubutunzi bwanjye sinasubira inyuma, ungaruriye, unyijije ubu burwayi nakuye mu byaha sinasubira inyuma." Ufite amasengesho menshi uri gusenga, ariko Imana ni umubyeyi. Reka tuze duhendahenda Imana, reka twinginge Imana, reka tumere nk'uyu Yeremiya yemeye intege nke rwose, arongera arahendahenda, aravuga ngo: "Watwigarurira natwe twaba tugarutse." Imana nitugirira impuhwe ni. Ikomeze idufate. Kandi ijambo ryarambwiye ngo nuhagaze yirinde kugira ngo atagwa. Imana ni umubyeyi, Imana ni umubyeyi. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo ni ukuri, jya ku karago winginga Imana, uyibwire ngo ngarurire ibihe. Nararangaye, ni ukuri nararangaye, nagendeye mu kigare, nararangaye, nararangaye, narangariye mu bidafite umumaro, ndanyagwa mu buryo bw'umwuka cyangwa se ndanyagwa mu buryo bw'umubiri. Nakoze amakosa. Aho wakoreye amakosa urahazi, ibyo wakoze urabizi. Bwira Imana ikugarukeho, ni ukuri, bwira Imana ikugarukeho. Iyo warangije kwemera intege nkeya zawe, Imana nayo iba yagarutse. Iyo warangije kwemera kuri umunyamakosa, Imana nayo iba yagarutse. Yabagarutse ibagirira neza, yabagarutse irabatabara. Nawe irakugaruka ikugirire neza, nawe irakugarukaho rwose ikugarurira ibyawe, kuko Imana ni umubyeyi, Imana ni umubyeyi, ndetse irakuba n'inshuro utatekerezaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Aravuga ngo kuki watwibagirwa? Ngo nutugarukira natwe turaba tugarutse. Mbeno yari ari mu ndahiro, yari ari mu ndahiro, yari arimo avuga ngo kuki twakoze ibi? Kuki twizeye ibigirwamana? Kuki twaramije ibigirwamana? Kuki twimitse ibindi bintu bidafite umumaro? Aravuga ngo nutugarukira natwe turaba tugarutse. Arongera arahendahenda, yinginga Imana, atakambira Imana, Imana nayo irabumva. Imana y'amahoro nishimwe. Natwe tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga. Mu musore, birashoboka ko ubwa mbere warangaye. Mukobwa, birashoboka ko ubwa mbere warangaye. Birashoboka yuko mu mama warangaye ubwa mbere, birashoboka yuko mu papa warangaye ubwa mbere, birashoboka yuko mwana warangaye ubwa mbere, birashoboka yuko musaza, mukecuru warangaye ubwa mbere. Ariko Imana itwongeye andi mahirwe yo kwinginga, itwongeye andi mahirwe. Imana izanye ubundi buryo mu buzima bwacu. Imana itugiriye ibambe, itugiriye ibambe ryinshi. Mureke twinjire mu kanya dusenge, twinginga Imana, Imana yongere itugirire neza. Nta byinshi nkeneye kuvuga kuri iri jambo, ahubwo turi kwinginga Imana ngo itugarurire ibihe. Birashoboka ko hari aho wacogoye, birashoboka ko hari aho wacogoye, birashoboka ko hari aho wacumuye, birashoboka ko hari aho watandukiriye, birashoboka rwose, kuko uri umuntu nanjye ndi umuntu. Ariko Imana iduhaye amahirwe yo kabiri yo kongera kutugarurira ibyacu, yo kongera kutugarurira ibihe byo gusenga, yo kongera kutugarurira ibyo twanyazwe, kandi nayo ikatwigarurira. Ni ukuri Imana nishimwe. Reka twinginge Imana. Mana, mu izina rya Yesu, Mana ikomeye, Mana yo kubahwa, Mana yo gupfukamirwa, bangana uku nguku turagushimye. Turisuzumye dusanga twararangaye, twararangaye Kirisito, twararangaye, twararangaye, twararangaye. Ntabwo twabereye amaso, nta jambo ryawe rimanukira ubusa. Ntabwo twabaye amaso y'iby'umwuka ndetse n'iby'umubiri. Nyemerera rero imbabazi zawe zongere zitugarukeho, imbabazi zawe zigaruke ku mukobwa wese uri bwumvire ijambo, Mwami, akumva araho rimutushije. Imbabazi zawe zigaruke ku musore wese uri bwumvire ijambo, akumva araho rimutushije. Imbabazi zawe zigaruke ku mupapa n'umumama uri bwumvire ijambo, akumva araho rimutushije. Imbabazi zawe zigaruke ku musaza n'umukecuru uri bwumvire ijambo, akumva araho rimutushije. Buri muntu wese uri bwumvire ijambo, yaba umwana muto, akumva araho rimutushije. Unyemerere nciye bugufi, ubababarire ibyaha n'ibicumuro, ubagarurire ibihe byabo bya kera, wongere ubiteho rwose, wongere ubiteho imbabazi zawe. Kandi ni ukuri natwe twemeye ko nutugarukira natwe tuzaba tugarutse by'iteka, nutugarurira ibyacu natwe tuzaba tugarutse by'iteka. Turirahiriye Kirisito, turirahiriye, ni imihigo turayihiza bangana uku. Ndakwinginze ubikorere kwiyubaha no kwiyubahisha. Urakoze, urakarama byiringiro bizima. Urakoze kugaruriye abantu bawe ibihe bya kera, urakoze kugaruriye abantu impano zabo, urakoze kugaruriye abantu ubutunzi bwabo, urakoze kugaruriye abantu urubyaro rwabo. Urakoze, urakarama Kirisito. Ndagushimye kubikoze Baba, ndagushimye Murengezi wanjye. Ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe mu isi no mu ijuru, ryambaye nizeye izina ryawe ryera, amina. Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe. Mwizere ko Imana itugaruriye ibyacu, mwizere ko Imana itugaruriye ibyacu, kandi mubyizere mubikuye ku mutima. Mwizere ko Imana itugiriye neza, mwizere ko Imana idutabaye, mwizere ko Imana ikoze ibikomeye ku buzima bwacu. Abantu bari baranyazwe impano zo gusenga, abantu bari baranyazwe ibihe, abantu bari baranyazwe ubutunzi, ariko nimukomere, niwumvira ijambo wizere, wizere kandi nawe urisome urirangize, murisengeremo. Ni mu maganya ya Yeremiya 5, nawe wisengere 20, manura ibyo bice byose ubisome, wumve icyo Imana ivugana nawe, mwumve uko Imana ikugiriye impuhwe. Nawe upfukame ku mukeka, nawe upfukame aho uri, uvuga uti: "Imana, nararangaye ariko nciye bugufi. Hari umubyeyi bita Mama Berwa yanciriye bugufi, ariko nanjye nciye bugufi." Ufite byinshi uzi warangayemo, ubyatura ubibwira Imana, ni ukuri irakugarukira kandi irakugirira ibambe ryinshi. Nicyo kintu ndashaka kubabwira. Shalom, ndabakunda ni ukuri. Niba unyuzwe n'iri jambo, kora subscribe, share na comment, tujye tubana na Mama Berwa mu ijambo ry'Imana rya buri munsi. Shalom, shalom, shalom. Ariko niba unyuzwe, ukore subscribe, share na comment, uryoherereza abantu kugira ngo nabo babashe kungukirwa n'ijambo ry'Imana. Shalom, shalom, ndabakunda mwese, mugire umugoroba mwiza.